indirimbo yitwa Kamwe All Star Decat na Julien BMGzo niyo yabaye imbarutso bitewe nuko Ish Kevin yaje kwiririmbamo azana na Kivumbi bahageze ko Ish Kevin twari dufitanye ikibazo kiri person na Kivumbi bazanye ko ngo ni genge ni wo mwongoza ni wo mubwira ko ari we mwami wa mbere undi we ngo nta nubwo ari umwami ni empera n'umwami w'abami nkibaza uwo mwami w'abami urenze Riderman na Kemuzera Stana n'aba Green P n'abande bikanshobera araza bamaje kumva indirimbo mva ngo Cyangwe arimo ngo nese ngo Cyangwe yagiyemo gute bro ibaze hating yuko umuntu muri mu myaka imwe urugero imwe muri movie imwe yo gutera imbere nje nikorera ibibora by'amafro rap sinkora trapish sinkora ama drill sinkora ibiki sinkora ibibora by'ibisigo bya Kivumbi ababazwa nuko ndi muri iyo ndirimbo ibaza urwango ruri muri uyu muziki kubabazwa nuko papa Cyangwe ndi mu ndirimbo ndawagiyemo yakaba yazamo agakubitamo imirongo yabwo bakazajajinga bakavuga ngo papa Cyangwe hano baramukomye uyu yakomye nkuko tuvuga ngo muri Kamwe wenda Bushari yakomye abandi bakavuga ati runaka yakomye ariko we nunababajwe nuko ndi nta nubwo ashaka mu opportunity nk'umuji w'umugenzi we ufite iterambere ushaka gutera imbere ahubwo Ish Kevin yaravuze ngo reka nze mpamagare Decat mbone kuvugana na producer amubwira ngo bro uyu muji uri muri indirimbo ntago nayijyamo mutamukuyemo icyo gihe Babala aramubwira bro jyamo kuko ngiye ntago wari wontegeka indirimbo ni yanjye ntago ntegeka bajyamo n'abatajyamo Ish Kevin icyo gihe yaravuze ngo bro ni najyamo na Kivumbi najyamo icyo nkundira Decat narya giti nta n'imikino agira yamubwiye bro niba wumva udashaka kujya mu ndirimbo vamo niba ushaka kujya mu ndirimbo jyamo nawe ujya kumbwira ngo uyavemo yajyemo we ntago ari wowe nyiri indirimbo nushaka ijyamo abawe n'abatajyamo ukora yawe umuniga icyo gihe Ish Kevin ikintu yakoze ni cyese abwira Kivumbi imandwa ibaza ariko nk'uwo muniga ndi kuvuga ko ari n'imandwa umuniga bakibwira ngo nyura hatugende nta nubwo nakoye mvuga ku muniga nk'uwo bakibwira yarananditse baramuhaye beat yaranditse ni nanjye none wamwoherereje beat ko Decat yarayiduhaye twese ariko Kivumbi nayo yagiraga nje ndanayimwohereza beat Decat ambwira ati imwohereza ndayimwohereza aranandika azaje kuri codinga ngo Ish Kevin yanze kujya mu ndirimbo ku bibazo bipaso no by'ubugoryi man by'abantu baba bahazi bitabi bitamenya aramubwira ngo bro ngo tutahe yanditse itavuga ngo tugende ibaze kuba wita umuntu w'umugabo ukiyoborwa n'undi mugabo mugenzi wawe shame on you bro we nagura abo umugabo man ukiyoborwa n'iniga ngenzi yawe we nigira kubwira ngo tugende ku bintu bigufitiye inyungu ko wagiye subukamwe ntiyabaye hit we Ish Kevin wakubeshye wakurabuye uwo uri ku rwego rumwe nawe uracyagendera hano hiwe mu kwaha kwiwe bro uzanapfa ukigendera mu kwaha kwiwe urumva warangiza ukaza wikina ngo Kivumbi one uwo muniga icyo gihe ndabahereza ndabareka ndababwira ko nje mamagana Decat yanabibabwira ndamubwira bro nje nkuramo kugira ngo abaniga babiri bavemo hejuru y'umuntu umwe wankuramo kabareka umuniga umwe akavamo babiri bagasigaramo nabo nabaniga beza bafite audience yabo bari gukora neza n'ibiki umuniga bita Decat mpamvu mukunda man bro ninkira indi 3 nzagushyiraho umuniga aravuga ngo hoya nje mfite ko napanze indirimbo yanjye ubwo tubahise itegeko ryanjye na gahunda zanjye vamo abariyo mpamvu mutigeze mubona Ish Kevin na Kivumbi muri ya ndirimbo kandi mwari mwabasabye mwana batoye ibaze gufana umuntu nk'uwo mukanamusaba mu ma comment mu bike akaba atana hari respect abafana biwe bamwanditse muri comment murabizi ko ya ndirimbo yagiyemo n'abasani kuri ya comment z'abantu ntibabaha agaciro ngo babyubaye bavuga ati nubwo twanga runaka ariko dufite abakunzi bacu batwifuza muri iyo ndirimbo abo baniga batabubaha mwangiza mukaza kuvuga ngo uyu muniga arenze kukisi agufasha ikisi niyo mukeneye ngo ajye mu ndirimbo uzajya wumva uzajya ubyina ntaboneka yarangiza ngo ararenze mukomeze
bararenze ku giti cyanyu, kuri njye ntabwo barenze, ntabwo bazigera barenga. Umunsi napfuye ntibazanampositinga kuko nanjye nibapfa nta n'umwe nzapositinga. Amahire wenda nuko nka Ish Kevin aba agiye guhunga akajya kuba impunzi hanze. Ubu se kagiye Kivumbi none azajya ajyamo ko wakwandera, kagize amahirwe wenda umuzungu akaba amujyanye. Kivumbi azajya aba mu Gikondo wenyine, ejo azongera asohoye indirimbo ngo bwishe afashwe n'ibiki n'ibiki. Bro, ukwiye gukura mani ukamenya ko wowe ukwiye kuba we Kivumbi, pana kuba trapish. Wowe ntabwo mani ukwiye kugendera ku wundi. Abo bapeti bagushuka mani uko bagiye iwawe bakamarayo imyaka ingahe mani. Uwishe aragukanga kuko yagiye iwawe bakamarayo imyaka 2, ukireba ukavuga ngo uyu muntu ni umurara. Uburara se ni ugufungwa bro. Wajyana Kivumbi umamagare. Uri kumva? Ibyo bintu ntibikagukange bro. Ufite kubaka ubuzima bwawe na life yawe na future yawe, utagende nk'uko ngo yishe ngo yafunzwe imyaka 2 wawa. Ibyo ni ibimureba. Ngo yabaye pusha yabaye ibiki, ibyo ni ibimureba mani. Naho kuza gukanga kuko ngo wumva ngo yishe ngo afite ngo abafana ngo abakobwa amaniga bamwemera, nawe ukagenda mu Kigali ngo wanze kurimba mu ndirimbo nka kamwe yabaye hit mani, hit imwe mu mahiti yabayo, ngo kubera runaka mani nkufata nyine nkaho utarisobanukirwa utazi n'icyo ushaka.